bana ntimugire icyaha mukora, ntimutonganishwe n'uburakari, bana kuko muri aba Yesu Kristo, nuko ingeso zanyu ziba ingeso ze, bana ntimugire icyaha mukora, ntimutonganishwe n'uburakari, bana kuko muri aba Yesu Kristo, nuko ingeso zanyu ziba ingeso ze. Turagushimiye Mana, turagushimiye ko waduhaye kwitwa abana bawe, turi abana bawe, turagushimiye ko turabaraganwa nawe, ni wowe udufasha, ni wowe udukomeza, uduha imbaraga umunsi ku munsi ukatubashisha, utugirira neza ku manywa na nijoro, uratwiyereka. Ndagushimiye ko turi abana bawe. Zaburi ya 2:7, kuri uyu munsi twibutsa abana bacu, ariko ntabwo twibuka abana bacu gusa ngo tubasengere, ahubwo nawe twibuka ko turi abana bawe kuko udukunda. Ijambo riravuga ngo Yesu ahora ahagaze imbere adusabira, atunihira iminiho itavugwa. Ndagushimiye Mwana, ndagushimiye kuri uyu munsi waduhaye, ndagushimiye kuri ubu buntu bwo kubyuka amahoro, ndagushimiye kubw'imbabazi zawe, ndagushimiye kuri gitare cyacu. Singizwa, amamara nyiribihe, wowe mwami w'abami. Amen, amen. Ndashimira Imana iduhaye kubyuka amahoro, ndashimira Imana yatugize abana bayo, ndashimira Imana yatanze abana, kandi n'abatarababona Uwiteka ababahe. Imana ni Imana igira neza, Imana ni Imana ikora imirimo. Elohim ararema, aracyarema, na n'ubu amaboko ye arema, aracyahari, nta bwoba. Reka dusome Luka 12 umurongo wa 12. Luka 12 umurongo wa 12. Luka 12 umurongo wa 12. Ijambo ry'uyu munsi twirirwamo dusengeramo, turihuze n'iki gihe turimo cya Pentekote, kandi turihuze n'umunsi wacu, dusenge kandi twongere dusenge. Haravuga ngo Luka 12 umurongo wa 12, haravuga ngo kuko Umwuka Wera azabigisha ibyo muzaba mukwiriye kuvuga muri uwo mwanya. Amen. Uyu munsi ubwira Umwuka Wera w'Imana ngo nyigisha ibyo nkwiye kuvuga, nyigisha ibyo nkwiye kuvuga, ngo kuko Umwuka Wera w'Imana, niko ijambo rivuze, azabigisha ibyo muzaba mukwiriye kuvuga muri uwo mwanya. Umwuka Wera atwigisha icyo tugomba kuvuga n'icyo tutagomba kuvuga. Umwuka Wera adufashe muri iki gihe, hariho ibinyoma byinshi, hariho inkuru nyinshi. Umwuka Wera adufashe natwe ubwacu, nituvuga tuvuga ibintu bizima. Haleluya. Nidusenga tuvuga ibintu bikwiriye imbere y'Imana, tumenye kuvuga ibiri byo. Twari n'abantu batazi kwisobanura imbere ya Data wababyaye, Imana Data. Tumenye kumubwira Data, tumenye kuganira na Data. Gusenga no kuganira n'Imana. Buri situation yose tugezemo tumenye icyo dukwiye kuvuga. Hari abantu batazi kwisobanura, ariko Umwuka Wera w'Imana adufasha kumenya icyo dukwiye kuvuga. Ngo Umwuka Wera azabigisha, Umwuka Wera atwigisha, tumwemerera twigishe. Ntabwo ari no kumenya icyo dukwiye kuvuga gusa muri uwo mwanya, dukeneye kwemerera Umwuka Wera akatwigisha. Hari ibintu byinshi tutazi. Reka rero ubwire Yesu uyu munsi ngo Umwuka Wera nyigisha. Umunsi wawe ubwire Umwuka Wera w'Imana ngo buri saha buri munsi unyigishe, uyu munsi unyigishe. Gira ikintu unyigisha Mwuka Wera, icyo Umwuka Wera ashaka ko tumenya kubw'ubuntu. Ujye wongeramo ngo kubw'ubuntu unyigishe. Niba utazi kubana n'abandi, bwira Umwuka Wera ngo nyigisha kubana n'abandi. Niba utaramenya kubabarira, bwira Umwuka Wera ngo nyigisha kubabarira, fasha. Niba utaramenya uko wasenga, bwira Umwuka Wera ngo nyigishe gusenga. Abigishwa babwiye Yesu ngo twigishe gusenga. Bari kumwe icyo gihe na Yesu. Twebwe uyu munsi turi kumwe n'Umwuka Wera w'Imana. Reka tubwire Umwuka Wera ngo twigishe gusenga, dufashe.
dufashe mwuka wera w'Imana, fasha amaboko yanjye, fasha ibitekerezo byanjye, dufasha mwuka wera w'Imana, nyobora mu buzima bwanjye bwa buri munsi, mbashisha, ngomeza mu nzira zanjye za buri munsi, mwuka wera w'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwuka wera w'Imana atwigisha, ngo azabigisha icyo mukwiriye kuvuga muri uwo mwanya. Ni ukuri hari igihe tugera muri situwasiyo idusaba kugira icyo tuvuze, idusaba kugira icyo twisobanuye. Niba hari aho tugomba kuvuga tuvuge, niba hari naho tugomba guceceka duceceke, kandi twumvire umwuka wera. Bwira umwuka ngo nyigisha kukumvira. Uravuga nkumva atari ko sinkumvira. Tubwire umwuka wera, hari ahantu ukeneye ko umwuka wera atwigisha. Ntabwo umwuka wera atwigisha ibyo tuzisobanura gusa, ahubwo ubwire uyu munsi, ubwire umwuka wera ngo nyigisha ndakwinginze. Nyigisha ahangaha ahantu ufite intege nke ni wowe uhazi. Ubwira umwuka wera ngo nyigisha buri saha, gira icyo unyigisha, buri munota gira icyo unyigisha. Mu buzima bwanjye umwuka wera ahangaha ugira icyo unyigisha. Ubwire Imana ngo uyu munsi umwuka wera ndifuza kunyigisha. Ubuntu bwo kwigishwa n'Imana bufatane n'umunsi wacu, kubw'ubuntu, ubuntu bwo gusobanukirwa iby'umwuka wera twigisha tukabimenya. Si uko umwuka wera atavugana n'abantu, si uko umwuka wera ataba yagiriye abantu inama, ahubwo tumwumvire, tunamwumvire. Uyu munsi rero turasengera abana bacu, abana twabyaye, abana Imana yaduhaye. Umuntu wese ufite abana, abo twari turi kumwe ku cyumweru nababwiye uko babigenza, ilisite ndayishyiraho. Hanyuma mu masengesho yacu uyu munsi rwose twawugize wo gusengera abana. Abana bakeneye gusengerwa, kandi abana bakeneye kwigishwa n'umwuka wera w'Imana. Twebwe hari ibyo twabigisha nk'ababyeyi, hari n'iby'ishuri ryabigisha nk'ishuri, ariko hari aho tutamenya, hari aho tutakora. Imitima y'aba bana ntayo tuzi, iby'aba bana ntabyo tuzi. Dukeneye ko nabo umwuka wera biyigishiriza, dukeneye ko umwuka wera twigishiriza abana, dukeneye ko umwuka wera agenderera aba bana kubw'ubuntu bwa Yesu Kristo wazutse, kubw'ubuntu bw'umuzuko. Dukeneye ko umwuka wera atwigishiriza abana. Niba ari icyo bakeneye kuvuga, umwuka wera abigisha ibyo bakwiye kuvuga n'ibyo badakwiye kuvuga. Niba ari football, umwuka wera yibigisha. Niba ari ijambo ry'Imana, umwuka wera ribigisha. Kuko n'igihe twabasobanurira ibintu ku ishuri baba babapakiyemo ibindi bitahwanye n'ijambo ry'Imana, ubu baragenda bahindura Bibiliya bakabwira ngo umuntu ngo yavutse gutya kubera ko ubu hariho ibintu n'ibindi, abana bikabacanga mu mitwe. Dukeneye ko umwuka wera abasobanurira, umwuka wera abiyigishiriza, abahumura akabakora ku maso bakamenya iby'ibi bihe. Umwuka wera w'Imana abigisha ijambo rye bakarimenya, bya bindi tubasomesha, bya bindi tubabwira. Umwuka wera w'Imana akajya abiherekeza, akagenda akabisindagira muri bo, akagenda akabisobanura muri bo, akagenda akabyigisha muri bo, akagenda akabishyira ku ndimi zabo bavuga, bakavuga ari abana b'ubwenge mu izina rya Yesu. Haleluya. Aba bana nibo bazaba abanyamasengesho b'ejo, abana nibo bazaba abakozi b'Imana b'ejo. Aba bana hari impamvu Imana yabaremye, rero dukwiye kubasengera cyane ko muri iki gihe abana bakwiye gusengerwa, bakwiye gusengerwa. Nanagira inama umuntu wese ufite abana kuzashaka mu cyumweru umunsi umwe akajya yicara agasengera urubyaro rwe. Turi kujya muri bya bihe bikomeye, ukajya wicara imbere y'Imana ukavuga ngo narinzanye uru rubyaro wampaye. Natwe ubwacu tukijyana imbere y'Imana tukabwira Imana ngo Mana twigishe, umwuka wera twigisha uko kurera aba bana, tumenye uko tubarera, tumenye uko tubafasha. Nacyo kintu natwe uyu munsi tukisengere. Mana aba bana mbarere gute, Mana aba bana mbagenze gute. Kumenya gufata decision mu bana, kumenya kuba umumama, kumenya kuba papa, turabikeneye. Tukumenya kujyana n'igihe kigezweho, sezo igezweho, tukagendana nayo mu izina rya Yesu. Imana idutabare, Imana idufashe. Dukeneye natwe ubwacu kumenya umwuka wera twigisha. Twemerere umwuka wera twigisha ibyo dukwiye kubwira abana n'ibyo tutababwira. Twemerere umwuka wera twigisha uko dukwiye gufasha abana natwe mu buzima bwacu. Ijambo ryavuze ngo kuko umwuka wera azabigisha ibyo muzaba mukwiriye kuvuga muri uwo mwanya. Muri uwo mwanya umwana atubajije ikibazo, tumenye icyo dukwiye gusubiza bijyanye n'ijambo ry'Imana, apana iby'isi ivuga, ahubwo icyo data bivugaho, n'icyo Imana ivuga.
muri iyi situwasiyo tugezemo, tukagisobanurira umwana. Ku ishuri ibyo bamubwiye bazajya baza kudusobanuza, ariko tumenye icyo dusubiza. Hari ibyo abona ku isi kuko isi iri guhinduka, n'ibindi biri kugenda bihinduka. Tumenye ngo turasubiza umwana ibi. Imana idutabare, Imana idufashe. Ndagira ngo dusengere gutyo, twibuke ko turi abana b'Imana. Twibuke kandi ko umwuka wera w'Imana ari umufasha udufasha. Twibuke ko aba bana twahawe, Imana izatubaza aka kazi. Twebwe turi abakozi b'Imana, turi gukora umurimo muri aba bana. Imana iturengere, itwuzuze ubwenge bwo kumenya uko dukora uyu murimo. Amen. Mwana, ndagushimiye kuri uyu munsi twareba gusengera abana, ariko nako twibutse ko turi abana bawe. Tugushima ko watubyaye, turagushimira kandi ko watugira icyizere ukaduha abana. Mana, turagushimira n'imbabazi n'ubuntu. Turasengera abana Mana. Haleluya. Natwe kandi turisengeye, ubuntu bw'uyu munsi butwigishe, utwigishiriza abana umwuka wera w'Imana w'umuriro, utwigishiriza aba bana mu mitwe, mu gihimba cyabo, mu maguru n'amaboko, mu maboko yabo, mu izina rya Yesu, mu bitekerezo byabo, mu mwuka wabo Mwami. Usohoremo ibitagomba kubamo, byo Satani yari yarabibyemo bisohokemo kubw'imbaraga z'umwuka wera. Ahubwo ubigisha, uteremo ibizima, ushyiremo ibikwiriye, ufatishemo ibizima Mwami. Haleluya. Natwe Mwami udufashe nk'ababyeyi kurera, udufashe, udushoboze. Hari ibyo tutakwishoboza, hari n'ibyo tutazi, ariko ubwenge bw'umwuka wera butubashishe. Umwuka wera azabigisha ibyo dukwiye kuvuga muri uwo mwanya, muri iki gihe turimo Mwami, muri iyi sezo Mwami, muri iki kinyejana, muri iyi generasiyo Mwami. Twigishe uko dufasha abana, twigishe uko turera abana, twigishe Mwami duteze amaboko, tuzamuye amaboko imbere yawe, kugira ngo tubashishwe nawe, kugira ngo dufashe imbere yawe Mwami. Wumve gusenga kwa buri muntu wese uri busenge, kandi imbabazi zawe n'ubuntu bitubeho. Uhanagure ibyaha by'abana bacu Mwami, natwe ibyacu Yesu uhanagure Yesu. Icyasha cyose cyari kiri ku bana bacu, imbabazi zawe zibaho Yesu wazutse. Uzure ubuzima bw'abana bacu, ubiyigishirize ibyawe wowe ushaka. Icyo wabaremeye bari cyo bazakora ku isi gusa, mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, ndagushimiye. Uhimbazwe, wamamare. Umwuka wera ukora umurimo muri aba bana, muri twe nk'ababyeyi, mu izina rya Yesu. Ababyeyi batakoze inshingano ubababarire, ababyeyi bataye uyu murimo ubababarire, ababyeyi batita ku bantu bibutse. Mwuka wera utabare, utabare mu gihe nk'iki. Shimwa Yesu, singizwa gitare. Haleluya, haleluya, amen. Urakoze Mwami kubw'uyu munsi, urakoze kubw'ubuntu waduhaye bwo gusengera abana, kandi ubuntu bwo kwigishwa nawe, ubuntu mu buntu bwawe bifatane n'umunsi wacu. Twatuye ko uyu munsi umwuka wera twigishiriza kubw'ubuntu. Icyo washyize kuri gahunda bari cyo tumenya, icyo utashyizeho ntikibe. Urakoze Papa. Haleluya, amen. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Umunsi mwiza. Mwibuke gukora subscribe.